Ya. Kwanza ndashimira Imana kuko namukino w'urubo. Gukina na APR inshuro ebyiri zikurikiranyije tuzitsinda. Navuga ko ari ibintu byo gushimira Imana. Ntabwo match yari yoroshe. APR ni ekipe nziza, ni ekipe navuga ko ari iyoboye shampiyona y'iwacu. So match ntabwo yari yoroshe, ariko cyo navuga nuko intego yacu twebwe yari gutsinda. Twatsinze alhamdulillah. Mwarushije iki ekipe ya APR? Bo icyo twayirushije twari dufite strategy zacu nka AS Kigali. Twabashije kuzikoresha nkuko umutoza abitubyiye, ariko ikintu cya mbere navuga twe twari pose ko ekipe twaratsinze muri championnat. So hari byinshi twayizeho, twagerageje gukurikira ibyo umutoza tubwira, ndetse nanavuga no ko na experience twayibarushije kuko n'ubundi ni ba petit frère. Kwanza uyu mukino ntabwo wari utworoheye, umukino wari ukomeye cyane kuko atangiye mbivuga ukina na ekipe nk'iyi ngiyi ugakina nayo kabiri kikurikiranyije ntabwo byari byoroshye. So buri wese rero yari yakaniye ku giti cye, ariko icyo navuga naganiye na bagenzi banjye ni ugutuza, kubera ko football burya sometimes bisaba gutuza. So twabigezeho rero, nubwo dutsinze igitego kimwe icyo twashikaga na manota atatu. Haruna muri hafi ya buri action twakubonaga wegera cyane Kasambungo Andre, mukabanza kumukavuga na amasegonda make ugasubiza ubutumwa mu kibuga, byari bimeze bite? Mu by'ukuri hari abarimo bavuga bati ni Haruna ukina ariko anatoza, ubivuga iki? No, twese mu kibuga tuba turi abatoza, ariko hari intumwa ibigomba kugeza bagenzi ba ibigomba kugeza message kuri bagenzi babo. So ni nayo navuga ko ari strategy yacu, kuko biranyorohera kwihuta kandi bikanyorohera bagenzi banjye kunyumva no kubasha kuba ubwo butumwa. Nta bindi bintu de special twavuganaga nk'uko twibutsa abasha gutanga iyo message byose. Ariko ahinduye iki muri iyi minsi ya nyuma ya sezo, kubera ko aje nakwita ngo atinze umusaruro we warabuze, irakunze n'icyo akoze nk'itandukaniro ugereranyije nabo bari babatoje muri iyi sezo yose? Mbo abadutoje bose bari beza, ariko nyine hagiye habaho ibibazo. Gusa icyo namushimira nuko yazanye seriousness muri ekipe. Twari serious, twakoze entrainement, wamwabonye ko mu minsi mike yaje, yaba imikinire, yaba endurance, yaba ibintu byose twari turi hejuru. Abantu batwitaga basaza barushe ibintu byinshi cyane, ariko ntabwo ari twebwe. Iyo utabona entrainement nziza n'ubundi ugaragara nabi, ariko yagerageje guhindura nubwo wendi bihe bitari bimworoheye, kuko yaje muri shampiyona hagati, shampiyona irangira n'ibintu nk'ibyo kubifatanya na Peace Cup. Ariko ndamushimira cyane kuko ni byinshi yahinduye, kandi mwabonye ko umusaruro wagaragaye. Kuri icyo usorejeho, uracyafite karere yo gukina utere n'igikombe cyo zakomeza gukina? Ntabwo mbizi. Igihe cyo nzi nuko mwifite ingufu zo gukina, ariko mbivuzeho nakomeretsa benshi, ariko icyo nzi nuko aho nzumvira mpagaritse, nanabivuze mu minsi ishize, njyewe mbyutse na mu gitondo nkumva ngomba kureka umupira nawe reka, kuko nta ntambara irimo. Ariko kugeza ubu ndacyari capable yo gukina, ndacyafite imbaraga, ndacyafite na byinshi byo kwigisha barumuna banjye. Hanyuma kuri wowe ku giti cyawe, usoje amasezerano muri AS Kigali, hagiye gukurikiraho iki? Urongera hari n'amakipe mwatangiye kuvugana? Bo ntacyo ndi bubivugeho, ubu ndi mu byishimo. After ibyishimo muzabimenya. Hari hashize igihe. Oya, ariko mva muri Yanga ngaruka mu Rwanda, nakinnye muri AS Kigali n'ubundi dutwara Super Cup. Ubu navuga ko ari igikombe cyanjye cya kabiri muri AS Kigali. So ntabwo ari kure cyane, nari mzibagiwe ariko ntabwo ari kure cyane, kuko naragiye umwaka umwe nongera ndagaruka, naragiye nsubirayo imyaka ibiri nongera ndagaruka ntwaye igikombe. Bo muri rusange ntabwo mbyibuka cyane, ariko ndibuka muri APR natwayemo ibikombe birindwi niba atari bitandatu, muri AS Kigali ntwaye bibiri, urumva ni nk'umunani.